Ndabashuje inshuti z'urubuga Flow Kitchen and Home Gardening, amahoro. Hano imbere yanyu murahabona ibintu navuga ngo ntibisanzwe kuko ababizi ni bakeya, ariko nkuko mwatangiye mubibona naberetse muri ya Home Gardening mu murima ikimera cy'umutuku abantu takizi kitwa hibiscus. Hibiscus rero niyo dufite na hano imbere yacu, izi ni indabyo zayo zumishije. Rero abantu bayizi menya ari bakeya, ariko ndakeka hatabura abayizi. Rero tugiye gukora ji ya hibiscus mu gikoni cyacu, muri kwa guteka dusegasira amagara. Tugiye gukora hibiscus, ni ikinyobwa cyiza cyane ku buzima. Nikambanyuriremo muri makeya icyo kimaze, twihuta kugira ngo video itaba ndende, muzajya mubisoma mwisomere detaye. Abatabyumishe neza mumbaze muri comment nta kibazo. Hibiscus rero mu bintu byinshi mara, igabanya ibiro. Umuntu ushaka kugabanya ibiro, nje kwereka ko uzajya utegura ji ya hibiscus ukayima, ibiro bikagabanuka. Impamvu ibiro bigabanuka nuko ituma ibintu twariye ibinyamafufu n'ibinyamasukari byose bitinjira mu mubiri. Iyo ukoreshe hibiscus bituma ibintu wariye byagomba kugenda bigakora amasitoke y'ibinure mu mubiri, ibyo binyamafufu n'inyamasukari byo turya byose bitajya mu mubiri, bigatuma rero ibiro bitiyongera. Hibiscus ni antioxidant. Iyo tuvuze antioxidant ni bitamva anti-cancer, kuko ikura imyanda mu mubiri, kuyelimina biriya bintu bya maladie libre, bituma iyo bibaye byinshi nyine ari byo binavaho kurwara gutera kanseri zateye muri iki gihe. Ugasanga abato n'abakuru, abakecuru n'abasaza, abantu bose na kanseri bitewe n'ayo maladie libre. Iyo ukoresha hibiscus rero ji yayo ntago icyo kibazo gishobora kukugeraho. Ifasha cyane ku mwijima. Abantu murwama hepatite mujye muyifata cyane, ikiza umwijima. Igabanya isukari mu mubiri. Abadiabetike namwe ni ikinyobwa cyane ivura diabete, ni ibintu nzi cyane. Ikora ku muvuduko w'amaraso. Murumva ibirwara byose dufite bikaze irabihangara. Hibiscus ni ikinyobwa cyiza cyane, sinshaka kubona uko nkivuga. Kuba abarwayi hypertension nabo rwose ni ikinyobwa cyane. Ikura mauvaise cholesterol mu mubiri, ibinure bibi nabyo nyine bindi bigenda bigafunga imitsi, ugasanga amaraso ari kugenda nabi, bikavaho bitereza za hypertension cyangwa se les maladies cardiovasculaires, za ndwara z'umutima. Hibiscus ivura constipation, kuko kuri digestion ikoraho neza cyane, bigatuma umuntu adashaka kurwara constipation, kandi yongera n'amaraso. Abantu bagira ikibazo cy'amaraso make mujye mukoresha ji ya hibiscus, ni nziza cyane. Ariko nanone kubera ko mwumvise ko ivura ibirwara by'ibikatu, ku bantu rero byamaze kurenga bafata imiti, ntago byemewe ko wayifata uri ku miti. Ugomba kubanza kugisha muganga inama, kuko irakora cyane. Niyo ufata imiti ya diabete ukashyiraho na ji ya hibiscus, urumva iyo miti y'ubwayo igabanya isukari, noneho washyiraho na ya ji ya sukari ikagabanuka cyane. Ushobora rero kugwa mu kugira isukari nkeya mu mubiri, nabyo kandi ni ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu ntabwo byemewe kwifatanya n'imiti. Ku bantu bose uri kuri stade yo gufata imiti, ni ukubanza gukorana na muganga, kuko iki kinyobwa kirakora cyane. Niba ufite umuvuduko w'amaraso ufata imiti yawo ugashyiraho n'iyiji, ushobora kugwa muri hypotension wari ufite hypertension. Ntabwo rero ari byiza ku bantu bafata imiti, no kubanza gukorana na muganga akabagira inama. Ibi ngibi bikoreshwa ku muntu utari wafata imiti, uri kwirinda, uri kwikingira, cyangwa se ataragera kuri stade ikomeye. Abagore batwite nabo ntabwo byemewe, ntimukayifate. Abonsa ntabwo wayifata, ariko ntabwo wafata nyinshi, ni gake. Ubwo rero abamama batwite, abantu bafata imiti, ntago mwemerewe kuyinywa, ntago ari byiza. Hanyuma rero twagiye ngiye kubereka ko uko itegurwa. Izi ni indabyo zayo. Iriya naberetse kanaberi, zibamo amoko menshi, hari n'iz'icyatsi. Iriya naberetse ni imwe y'umutuku bita kanaberi. Yo ikiza cyayo, imbuto zayo nako indabyo zayo nk'izi zirumishwa zigakoreshwa, ndetse n'amababi. Hari abantu bamenyereye cyane ya indi ya sabdarifa, zose ni hibiscus, ariko iyi ngiyi ifite umwihariko w'uko ikoreshwa indabyo n'ibibabi byose
birakoreshwa nk'umuti. Sabudarifa yo ikoreshwa ku ndabyo gusa, urumva ko bitandukanye. Hanyuma rero twagiye mu gikoni tugiye kuyiteka, umuntu arayiteka akayibiza. Noneho ibipimo byayo mu bifate ni garama litiro 5 muri garama 100. Utugarama 100 ntabwo aba ari twinshi. Izi ni garama 100 nateguye, turakoresha litiro 5 z'amazi, ubwo niba ari garama 200 ni litiro 10 gutyo gutyo. Ibipimo nibyo ngibyo mugomba kubyubahiriza cyane. Hano turi mu gikoni rero, ji yacu turayitetse, murabibona itangiye gushaka kubira. Turi buyireke tuyibize nk'iminota 3, 4, 5 kugira ngo zino mbuto zikore neza mu mazi, ubundi tuyikureho. Murabibona rero ko ji yacu yabize neza, imaze nk'iminota 3 irimo kubira gutya. Indabyo zacu zamaze gushya neza, zahuye n'amazi. Icyo tugiye gukora rero, tugiye kuyikura ku muriro, hanyuma tuyitereke, tuyipfundikire kugeza igiraho rikaba akazuyazi. Icyo gihe aba yamaze gukora neza ku buryo umuntu yayikoresha. Urayireka igahora wipfundikiye ku buryo nyine za ndabyo ziba zirimo gukora neza, ijya kuba akazuyazi zakoze neza, dufite ji nziza cyane. Reka tuyikureho rero tuyitereke kugeza igihe irabera akazuyaze tukabasha kuyinywa. Ji yacu rero twayiretse ikora infusion. Icyo bita infusion ni ukuvuga ni ukureka ikintu gipfundikiye kikarinda gihora kiri gukora. Rero imaze nk'isaha ipfundikiye, yamaze kuba akazuyaze. Tugiye kumimina, dushyire hano mu itasi. Ni akazuyaze ariko kadashyushye cyane, harimo ubushyuhe. Ni na byiza kuyinywa idakonje cyane, iri akazuyaze gutya. Murabona ko iri gucumba ariko si cyane. Ukuntu nkora umuti rero ni gutya, reka mbibereke namwe kugira ngo abayitinya ngo irashariye bigatuma batanywa uwo muti kandi ubagirira umumaro. Ngiye no kumbigenza. Iyi ngiyi ni ji y'igisheke, murakibona ni igisheke cyonyine kitarimo akantu na gatoya. Ndimo cyangwa tangawizi oya. Fata igisheke cy'umwimerere gutya, ji y'igisheke murabizi biryohereye cyane mu buryo bwo kwirinda isukari, kuko isukari ntago ari nziza na gato, sinzi ariko kubibabwira. Kandi twabonye ko hibiscus ishobora no gukoreshwa n'umuntu wa diabete. Ntago rero waba urwaye diabete ngo unywe umuti urimo isukari, oya. Rero fata igisheke gutya, kuko kigira isukari y'umwimerere itagize kitwaye cyane. Noneho ya ji yanjye nkabasha kuyisukamo igisheke gutya. Nasigaje umwanya muto kugira ngo nze kubona aho kiri igisheke. Nkabigenza gutya kugira ngo bwa busharire bugabanuke, umuti urakomeza ukaba umuti nta kibazo. Hanyuma tukavanga, ryaba ry'umutuku riragabanutse kubera ko birumvikana nyine kizemo igisheke. Abantu rero mutinye ibintu bishaririye, iyi ji gutya ihita yoroha igasa n'iryoshyemo ku buryo wajya uyinywa kenshi cyane. Birumvikana ntago ubuyinywa yari seka nyine, ariko nibi ntacyo bitwaye ugiye yinywa kenshi. Icy'ingenzi ni uguhozaho, hari icyo uri gukora gikomeye. Ubu ni uburyo bwo kugira ngo babandi bayitinya iri seke ari hibiscus nyine ishaririye bajye bayinywa, kuko kugira ngo uyitinye were kuyinywa na rimwe wabikora gutya ukajya uyinywa kenshi, cyangwa se waba ushoboye ukanayinywa kuri ari imeze ntarashyiramo igisheke. Rero igeze igihe cyo kunyobwa, ubu twanywa nta kibazo. Ubwo rero ushobora no kukareka nyine kagahora, ugashyira mu ka recipe nk'aka ngaka, ukakagendana ku kazi, ukirirwa winywera ji, aho kugira ngo unywe bya biji byo mu nganda biri chimique, ukirirwa winywera ji nziza. Niba utinya ibisharira, watsemo agasheke nka kuriya gakeya kugira nyine ngo udakabya, ukica umuti cyangwa ukagabanya ubushobozi bwayo, nyine ukayifungura cyane washyiramo gakeya, ubundi ukirirwa winywera gutya nk'abandi basirimu bose, bakagira ngo ni ikindi kintu kidasanzwe cyangwa se n'ibindi waguze muri alimentation. Mu by'ukuri wowe ufite ibanga ryawe ry'uko wicaranye na hibiscus yawe.